Abana b'abakobwa muri iyi minsi, sinzi nimba ari njye mbibona gusa, ubona wenda natwe byahozeho ntabwo tubizi, ariko cyane cyane kuri ubu buri wese arashaka kubaho ubuzima butabaho. Bwa buzima twabonaga mu mafilime kera, bwa buzima bwa New York muri aya etaje yo hejuru, bwa buzima bw'i Dubai nyine, bwa Burj Khalifa n'ahandi hose. Umwana umwe arapostinga resto, undi nawe ati: "Dore iyi ntayirya sindi umuntu." Umwana umwe aragira gutya: "Nagiye muri vacances, nanjye ahantu ni ntahajya." Ugasanga abo bana nta kazi, nta kintu bakora kigaragara ngo uvuge ati: "Uyu mwana arakora, agasevinga, akabika amafaranga, akazajya muri ya vacances." Ariko ugasanga arabaho ubwo buzima bwiza, umwana arakodesha inzu ahantu hatabaho. Aranayubaka. Reka duhere ku gukodesha, kuko atangira akodesha, yamenya ubwenge akazubaka. Ukabona arakodesha ahantu kose. Uyu mwana akorera amafaranga, avana amafaranga hehe? Ibuka kera twajyaga tureba video wenda ba Miss Jojo, ukumvura agakweto yambaye, akajipo yambaye, ukajya ukarwara, ukavuga ati: "Ngewe aka gakweto n'aka kajipo nzakabone." Ariko ukaba uvuga ati: "Kame Miss Jojo aba yihirinze, yakoze indirimbo, yagize ute, nanjye mbone, nzabona akazi, mbone amafaranga, nkagure kariya gakweto." Kuri ubu umwana aravuga ati: "Nzi aho bagakura." Baragakura he? Mu bagabo. Daddy. Atangira ashaka sugar daddy bahangaha i Kigali, bari aho. Akabarenga. Yarangiza akabona ab'i Kigali ntabwo bamwafodinga rwose, ubuzima afite ntabwo ni inyatsi ziri aho ngaho, urumva?